Haleluya, haleluya. Amen. Ngiye kubasuhuza bene data dufatanyije urugendo. Uyu ni wa mwanya rero tumenyereye wo kumva ifunguro ry'umunsi. Uyu munsi Imana yabaye umugisha kugira ngo tube turi kumwe na mwene data Feza Miriam. Tugiye gufatanya mu buryo bwo kuririmbira Imana. Imana ibahe umugisha muri gahunda zose. Itamukani korerera amaganya yanjye yose Yesu gaturiza Uwiteka nkamenya yuko ibyanjye byose ubitegetse shubuga neza n'ubwenge burutaho nkamenya yuko ibyanjye byose ubitegetse shubuga neza n'ubwenge burutaho kenshi ntibibumbeho gahagarika umutima bwamwigize kwizera kubye icyamangaro iragose kwishingitiri zakubye isi nta kwizera wenyine icyamangaro iragose kwishingitiri zakubye isi nta kwizera wenyine nabuzwa n'iki kubisaba nkajya nyisunga nkayikoreza ayo maganya yose ngahumurizwa no kumenya yuko datuga buriri yoni azamvira nanjye ngahumurizwa no kumenya yuko datuga buriri yoni azamvira nanjye itwizere uko bikwiriye umutima uhagaze ujugunya hose amahoro yawo yabikwiza no kumenya yuko datuga buriri yoni azamvira nanjye
mutima wanje we shima Imana mutima we shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we iyo bikomeye uwabaye wihebye iragutabara mutima we iyo bikomeye uwabaye wihebye iragutabara mutima we iyo bikomeye uwabaye wihebye iragutabara mutima we shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we iyo bikomeye uwabaye wihebye iragutabara mutima we iyo bikomeye uwabaye wihebye iragutabara mutima we iyo bikomeye uwabaye wihebye iragutabara mutima we shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we shima Imana mutima wanje we shima Imana mutima we iyo bikomeye uwabaye wihebye iragutabara mutima we iyo bikomeye uwabaye wihebye iragutabara mutima we Baba pokea sifa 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 Hallelujah Baba pokea sifa Baba
utukufu na nguvu, mpeni Bwana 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 utukufu na nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jehovah, Jira Jehovah, Sunguru Jira, Oh Jehovah, Yelele, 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 Tamira, Yelele, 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 Yelele. Hallelujah, hallelujah. Baba wastahili, Baba wastahili sifa zote, Baba wastahili, oh
tugeze muri wa mwanya w'ijambo ry'Imana. Reka tubanze dusenge Imana. Uwiteka Imana aze abe hagati muri twe, aze atugenderere mu izina rya Yesu. Uwiteka Mwami wacu Yesu, turagushimira ko uri umukozi w'umuhanga, uri Imana itananirwa gukora, uri Imana ishobora byose. Turakwinginze reka tubabarire intege nke zacu, tubabarire aho twakiraniwe hose mu izina rya Yesu Kristo. Aho tutitwaye neza Mwami Imana tukakubabaza, reka ngusabe kugira ngo imbabazi zawe zihora iteka ryose zitubonekeho. Iringaba Imana, tugiye kumva ijambo ryawe, reka rizane impinduka mu buzima bwacu, risenye, ryubake, rikubite hasi mu izina rya Yesu Kristo. Buri wese uri buryumve azane Mwami Imana yacu, agira icyo abona, agira impinduka mu izina rya Yesu Kristo, kandi urusheho kutwagura mu buryo bwose. Ndagushimira ku bwa buri umwe wese uri burikurikirane, kandi natwe ubwacu twambike imbaraga mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya. Haleluya. Ijambo ry'Imana rero tugiye kwigaho uyu munsi turarisanga mu Kuva ibice 15, turahera ku murongo wa 22 tugeze kuri 25. Haleluya. Umutwe w'amagambo w'iri jambo uravuga ngo Imana ikiza amazi y'imara kurira. Haleluya. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Uyu mutwe w'amagambo urakomeye cyane, mbese ni ijambo rishatse kutwereka yuko mu ijuru hari imbaraga zikomeye cyane, hari imbaraga zibasha gukora ibyananiranye. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo tutabatindiye. Mose agendesha Abisiraheli bakomeza urugendo, bava ku nyanja itukura bajya mu butayu bw'Ishuri. Bagenda iminsi 3 mu butayu babura amazi. Bageze i Mara ntibabasha kunywa amazi y'Imara kuko yaruraga. Icyo cyatumye hitwa Mara. Abantu bitotombera Mose bati, turanywa iki? Atakira Uwiteka amwereka igiti, akijugunya muri ayo mazi ahinduka meza. Amen. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Aya magambo arakomeye. Mu by'ukuri hari ibintu twebwe abana b'abantu tubona yuko mbese ko nyine byarangiye bidashoboka, ariko aha ngaha turahabona imbaraga z'Uwiteka. Haleluya. Turahabona imbaraga z'Uwiteka, noneho tukongera tukabona imbaraga zo kwizera zari ziri muri Mose. Haleluya. Buriya Mose atwigisha ibintu bikomeye cyane. Hari abantu bagera mu bigeragezo, wabona abantu batangiye kugutererana, wabona batangiye kuvuga ngo mbese kuki wakoze ibi bintu, ugahita utangira kwitotomba. Uyu nguyu mwene data uri hano Feza nahura n'ikibazo, wenda ari inshuti yanjye, ariwe nagishaga inama, ariwe twaganiraga ibintu byose, nabona icyo kibazo kije ngahita mwitotombera ngo ubundi weho Miriam ni wowe wabiteye ibi byose, nkamwitotombera nkamutuka cyane. Wenda hari nubwo yaba yarangiriye inama y'ibyo bintu runaka nkamwitotombera, ariko reka nkubwire ko muri icyo kibazo waba ugezeho uzamere nka Mose. Haleluya. Mose buriya yagize ubutwari, ntabwo yabaye nkabo. We yariherereye aravuga ati, nubwo muri kumbwira ngo amazi ararura, hari imbaraga z'Imana. Haleluya. Buriya Abisiraheli bagize uburangare bukomeye, bibagirwe urugendo bagize, bibagirwa ukuntu Imana yabayambukije inyanja itukura, bibagirwa byinshi. Barangije babona yuko ibintu bicitse rwose, batangira kwitotomba, baravuga ngo Mose ni kubera iki? Ariko reka mbabwire bene data, nujya ugera mu bikomeye ujye wirengagiza yuko ibyo bikomeye hari, mbese ntugatekereze yuko mugenzi wawe ari wowe biguteye. Oya, ahubwo rwanya intambara yo kwizera nk'uko Mose yarwanya intambara akavuga ngo reka mbaze Uwiteka Imana. Haleluya. Ibyo byose rero biragusaba ngo ube ufite ukwizera nk'ukwa Mose. Kuko reba tugeze kuri umurongo wa 25 haravuga ngo atakira Uwiteka amwereka igiti, akijugunya muri ayo mazi ahinduka meza. Haleluya. Mose rero bakimara kumutakambira
bari kumubwira, bari kumwijujutira, wenda no kumukubita, we ntabwo yarebye inzira yoroheje ngo avuge ngo reka nanjye mbatuke, reka nanjye mbabwire nabi. Oya, Mose w'ikintu yakoze kimwe cyiza, ngo yaragiye ariherera atakambira Uwiteka. Haleluya. Nawe nujya ubona bikomeye, ujye ugenda wiherere utakambira Uwiteka, ubwira Uwiteka Imana yawe. Imana yacu irumva, Imana yacu ntabwo ari umwana w'umuntu, mbese Imana yacu ntabwo itererana abayikunda. Nuyitakambira ukayibwira ngo Mwami Yesu, dore ngeze mu kibazo gikomeye iki n'iki, ese aha hantu biragenda gute? Nawe imbere yawe hari mara. Aya mazi yaruraga ni bya bigeragezo bigushaririye, aya mazi yaruraga mbese buri wese ari kubireba. Rero nawe nubona ugeze muri iki gihe ukabona ibintu byose biragushaririye, ukumva udashaka mbese ibintu na bimwe byiza kuko uri kubona uri mu bihe bibi, uzagenda wiherere utakira Uwiteka Imana. Mwami wacu Yesu, uri Imana yo kwizerwa, uri umubyeyi wacu. Ndagushimira ko uduhindura ibisharira ukabigira byiza. Ndagushimira ko amazi arura, Mwami Imana yacu, wayagize meza. Abisirayeli baranywa bashira inyota, bagubwa neza, bibagirwa umubabaro bari bafite, ndetse n'intonganya bari bafite zarashize kuko wari wabahaye amazi bashakaga. Mwami wacu Yesu, rero natwe turakwinginze, reka utuyobore kandi utwongerera imbaraga aho